Menya mbibwiwe n'undi. Nanjye byarantunguye. Umuntu yagize atya. Nawe ugira amabanga kabisa. Yagize atya, ngiye kubona mbona nzaniye amafaranga, ndebye ayo nahaguze mbona ntabwo, mbona mbese harimo ikinyurano kirekire, mpita mfata amafaranga. Oya, hari ahantu sinari naranahakunze, hari ahari kure ya famille kabisa, ariko ntareba. Ikibazo ni uko urya wenyine, ugasanga nta n'ifaranga tuguze ngo ni uko tutaba abagabo ngo dusinye, ariko biriya ntabwo ari byo. Baracyari igihe, cyari igihe rwose. Iyo abantu bari kumwe se hari ikibazo kiba gihari? Ari na arakennye mwana, dore nawe usigaye uza kunsura simbone n'icupa musaza, ariko nta kundi niba werekeza ndikopesha. Oya. Nca ndikopesha. Ariko baracyagira abantu nk'izakera. Ndikopesha pe, kuko buriya uri umuntu w'umunywi. Oya, nta Iyo n'ikibazo. mubonye buriya jyewe mpita niyumvamo yuko turajya ku kabari. Mwiriwe. Mwiriwe. Mwiza cyane. Muraho neza? Umeze neza? Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Ashimwe. Nagukumbuye, mukomere cyane. Muraho neza? Bravo. Yesu ashimwe. Yesu nahimbaze. Karibu karibu. Murakoze. Muraho neza. Nawe mba nabatunguye nkabasura mudahari. Yo kumuhoberera umugore nk'uko wari umuhobeye, buriya nubwo uri umushyitsi umanura amaboko unyuza muri panderesi na za butisi, ntabwo ari byo. Uwo abonye ariko ukuntu umusatiriye aho ujya Ariko nizere ko urimo urakina. Ujya gupfa. Mbese umugore afite Nyina panderesi butisi. Na butisi. Umugore amukora muri Uzi ko panderesi. ziba mu cyubako. Oya, niba usiye gusuhuza bisanzwe mu byo nari nkoze. Ikintu kirenze urabizi, sibyo? Ariko nta bibi, uyisubiza neza nyuma. Ahubwo sorry, nibagiwe kukubwira nyine, nagiye gusenyera uyu munsi, ni pasiteri wacu. Ndangije nyine barasenga, mu gusenga nyine biba ngombwa ko dutanga ibyifuzo n'ibibazo byacu. Birangije nyine mubwira ikibazo cyanjye. Ikihe kibazo? Ibibazo umuntu aba afite kandi byinshi, ikibazo wajyanyeyo ni iki? Kwanza nta nubwo ari icyanjye gusa chéri, urabizi ni ikibazo cya twese, kandi ntabwo turamenya Uravuga niba se ari igihe kibazo uravuga cyangwa kino ari kibazo se twifitiye cyo kuba nta mwana byarakomeje turabona. kwanga? Pasiteri, umuganga se? Yesu nashimwe cyane. Yesu nahimbaze. Ngiye ndi pasiteri Raferi, ni ngewe pasita wa iriya kanisa iri hariya. Njya nkumva iryo zina byose, pasita Mafiyeri, si ubwa mbere nkumvise. Ujya unabikora ariko rwose. Nsengera abarwayi. Sigaye n'abaganga. Oya, barabikora. Indwara abaganga. zose nyinshi Njya ndazisenga. mbibona ahantu henshi, abapasiteri murasenga ibintu bigatungana. Cyane rwose, imyuka mibi turayiha izina rya Yesu. Rwose twari dufite ikibazo twatewe n'ibyo byose uvuga rwose, bashobora kuba ari nabo. Yego. Bashobora kuba ari nabo, kuko uyu mugore, oya, ashobora kuba ari ibyo, ashobora kuba afite amadayimoni. Ayo ndayirukana mu izina rya Yesu. Yirukane, kuko njye ntaho yampera, buriya njyewe amadayimoni ntaho yampera, ntaho yampera. Aho umusengere niba ngombwa ko, ariko tubaho umwanya. Oya, hari aho uravuze ngo umugore afite amadayimoni, yaba ayafite kubera ko bazanye ari kuba yamukuyemo, ahubwo ashobora kuba ari wowe uyafite. Bikaba ari njye? Ntuzi ko bazanye. Oya, ukuntu bimeze, turazanye ariko ntabwo namusengeye. Ntabwo Agomba wamusengeye. kumusengera iwe, kuko byanga bikunda ibimutera ibyo byose biri muri iyi nzu. Niyo mpamvu ngomba gusenga bikava mu nzu, bikagenda mu izina rya Yesu, bikagenda. Ubwo rero uyu mushyitsi wawe se ntabwo mwaba mumuhereje akazi agiye hanze, nkabona ko basengera cyangwa Urabona yari yansuye, twari turimo tuganira, ariko mwene abase ko si no guca ku ruhande. Buri muntu, buri inshuti yawe niyo ikunze, buriya ntibyagutangaza nawe ayo madayimoni ari nawe uyazanamo hano. Buriya inshuti y'umuntu buriya nimwangiza. Adusengere hamwe. Oya, tugende. Oya, mujye hanze mwe mwiheje, nsengere madamu. Noneho mwebwe mukeneye ko mbasengera, ndabasengera nyuma, ariko madamu ufite ikibazo gikomeye, hanze musengere. Yego. Bagiye Ijambo gusengera. ry'Imana riri kumbwira ngo musohoke nsengere uyu mudamu, None se noneho mubone Pastor, kwinjira. ntabwo byashoboka ko wadusengera ndi kumwe n'umugabo wanjye? Oya, ntabwo byashoboka, kuko ikibazo nabanje kubona ko ari ufite ikibazo gikomeye. Imana Twe kubitindaho. Chéri, nta kibazo. Tugende tube Baba twibaza. banasenga bakanekwa. Cyane, twebwe Imana idukoreramo. Oya, nta kibazo rwose, bitunganye se kugira buriya pasite ntabwo urara akantu rwose. Gusenga tubaretse pasiteri. Oya, mwaretse bugufi wicare, hanyuma musengere. Cyangwa ndapfukama? Oya, wicare, nta kibazo. Uwiteka Imana, gushimira ndaguhimbaje, nshimira ko ubwo uyu munsi watumye duteranira hano nk'umukozi wawe pasiteri, nkaba ngo uyu mudamu usengere amazina yose arimo amurimo amuvemo mu izina rya Yesu. Ndagusengera mu izina rya Yesu, abadayimoni batuma ubura urubyaro ndayirukana mu izina rya Yesu, ndayirukana, ndayirukana. Amadayimoni yose afata mu nda ibyara, afata mu mabere zose umwana, ndayirukana mu izina rya Yesu, ndayirukana, ndayirukana, ndayirukana mu izina rya Yesu, ndayirukana mu izina rya Yesu, ndayirukana. Pasiteri Mafiya, ndayirukana mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, Mu izina rya mu izina rya Yesu, ndayirukana amadayimoni yose akurimo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Oh, haleluya, haleluya. Izina rya Yesu Kristo. Yesu, mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Kandi uhimbazwe kubw'uyu munsi mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu. Yesu wo kunesha, mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ukure Mu izina rya umugabo Yesu, mu muryango wanjye mu izina mu izina rya Yesu. Mu izina rya Yeni kote kona walisi. Haba utisi. Dewu sisi. Dewu. Dewu. Dewu de de de. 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 Mu izina rya Yesu. Chérie, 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 dore pasiteri, dore pasiteri. Chérie. Bigenze bite byo? Bigeze. Faka hano hano hano.